y'Imana abane namwe. Tugiye kwigana amagambo ari mu gitabo cy'Itangiriro, igice cya 6 ndetse n'igice cya 7. Mbere y'uko dutangira, mureke tubanze dusenge. Mana nziza, turagushimye cyane, turaguhimbaje ko uri umukozi w'umuhanga, uraturinda uko bukeye n'uko bwije, izina ryawe ntihabwe icyubahiro. Turi imbere yawe, turakwinze ngo tubabarire ibyaha n'igisa n'icyaha cyose twakoze, utwandukure mu gitabo cy'urupfu, twandike mu gitabo cy'ubugingo. Tugiye kwiga ijambo ryawe, usobane natwe kandi riduhindurire imibereho, twitegure kugaruka k'umwana wawe Yesu Kristo uri hafi kwima ingoma ye, kugira ngo tuzibanire mu isi nshya, isi itazabamo urupfu, itazabamo amarira, itazabamo kurimbuka, maze tuzashima urukundo rwawe. Ubuntu n'amahoro bikomeze kutubaho mu izina rya Yesu. Amena. Igitabo rero cy'Itangiriro, igice cya 6, kitubwira uburyo abantu bahindutse babi cyane. Bononye ingeso zabo, bakora ibyangwa n'Uwiteka, bituma Uwiteka arakara, bituma Uwiteka yicuza impamvu yaremye umuntu. Reka nsome namwe mwiyumvire. Igice cya 6, tayito cyangwa se umutwe uravuga ngo abantu bahinduka babi cyane. Umurongo wa mbere, abantu batangiye kugwira mu isi babyara abakobwa, abana b'Imana bareba abakobwa b'abantu ari beza, barongoramo abo batoranyije bose. Uwiteka aravuga ati, umwuka wanjye ntazahora aruhanya n'abantu iteka ryose, kuko ari abantu b'umubiri. Nuko rero iminsi yabo izaba imyaka 120. Muri iyo minsi abantu barebare banini bari mu isi no mu gihe cyo hanyuma, abana b'Imana bamaze kurongora abakobwa b'abantu, babyarana nabo abana ari bo za ntwari za kera zari ibirangirire. Kandi Uwiteka abona yuko ingeso z'abantu zari mbi cyane mu isi, kandi ko kwibwira kose imitima yabo itekereza ari kubi gusa iteka ryose. Umurongo wa 6, Uwiteka yicuza yuko yaremye abantu mu isi, bimutera agahinda mu mutima. Uwiteka aravuga ati, nzarimbura abantu naremye, mbatsembe mu isi, uhereye ku muntu n'inyamaswa n'amatungo n'igikururuka n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere, kuko nicujije yuko nabiremye. Umurongo wa 8, ariko Nowa agirira umugisha k'Uwiteka. Uru ni rwo rubyaro rwa Nowa. Nowa yari umukiranutsi, yatunganaga rwose mu gihe cye. Nowa yagendanaga n'Imana, kandi yabyaye abahungu 3, Shemu na Hamu na Yafeti. Kandi isi yari yarononekaye mu maso y'Imana, yuzuye urugomo. Umurongo wa 12, Imana ireba isi, ibona yuko yononekaye, kuko abafite umubiri bose bari bononye ingeso zabo mu isi. Umurongo wa 13, umutwe uravuga ngo Imana itegeka Nowa kubaza inkuge. Imana ibwira Nowa ati, iherezo ry'abafite umubiri bose rije mu maso yanjye, kuko isi yuzuye urugomo ku bwabo, dore nzabarimburana n'isi. Nuko rero wibarize inkuge mu giti cyitwa gofero, ugabanyemo ibyumba, uyihome ubushishi imbere n'inyuma, uyibaze utya. Uburebure bw'umurambararo bw'iyo nkuge bube mikono 300, ubugari bwayo bube mikono 50, uburebure bw'igihagararo bwayo bube mikono 30, kandi uzacemo idirishya rizaba ijya mukono umwe. Nuyirangiza hejuru, umuryango w'inkuge uzawushyire mu rubavu rwayo, uzayishyiremo amazu, iyo hasi n'iya 2, hejuru yayo n'iya 3. Nanjye dore nzazana umwuzure w'amazi mu isi, urimbura ibifite umubiri byose biri mu mwuka w'ubugingo, ubitsembe hasi y'ijuru, ibiri mu isi byose bipfe. Kansubiremo umurongo wa 17, nanjye dore nzazana umwuzure w'amazi mu isi, urimbura ibifite umubiri byose biri mu mwuka w'ubugingo,
ubitsembe hasi y'ijuru, ibiri mu isi byose bipfe. Ariko nzakomeza isezerano ryanjye nawe, uzinjirane muri iyo nkuge n'abana bawe n'umugore wawe n'abakazana bawe, kandi mu moko yose y'ibibaho bifite umubiri byose uzinjize muri iyo nkuge bibiri bibiri, ngo ubirokorane nawe, bizaba ikigabo n'ikigore. Umurongo wa 20, mu nyoni no mu bisiga nk'uko amoko yabyo ari, no mu matungo nk'uko amoko yabyo ari, no mu bikururuka hasi byose nk'uko amoko yabyo ari, bibiri by'amoko yose bizaze aho uri kugira ngo ubirokore. Kandi uzijyanire mu biribwa byose, ubyihunikire, bizaba ibyo kubatungana n'ibyo muri kumwe. Umurongo wa 22, Nowa agenza atyo iby'Imana yamutegetse byose, aba ari byo akora. Murumva ukuntu abantu bahindutse babi, ariko kuko Imana umukiranutsi wayo atashatse ko arimbuka, yavuze ko azarimbura abamugomeye, ariko umukiranutsi wayo Nowa yamuhaye ubuhungiro, yamweretse uburyo agomba kuzishakira inkuge kugira ngo igihe cy'umwuzure kizaba kigeze azabashe guhungiramo, arokoke umwuzure w'amazi. Igice cya 7, iby'Imana yavuze byari bisohoye. Umutwe uravuga ngo Nowa yinjira mu nkuge, umwuzure urimbura abantu. Umurongo wa 1, Uwiteka abwira Nowa ati, injirana mu nkuge n'abo mu nzu yawe mwese, kuko ari wowe nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe. Mu matungo yose no mu nyamaswa zose zitazira ujyanemo 7 ibigabo n'ibigore, no mu nyamaswa zizira ujyanemo 2 ingabo n'ingore, no mu nyoni n'ibisiga byo mu kirere ujyanemo 7 ibigabo n'ibigore, kugira ngo urubyaro rwabyo ruzarokoke rube mu isi yose. Umurongo wa 4, kuko iminsi 7 nishira nzashyanisha imvura mu isi iminsi 40 ku manywa na nijoro, nkarimbura ibifite ubugingo naremye byose, nkabitsemba mu isi. Nowa akora byose uko Uwiteka yamutegetse. Amen. Umurongo wa 6, ubwo umwuzure w'amazi wabaga ku isi, Nowa yari amaze imyaka 600 avutse. Nowa yinjira muri iyo nkuge n'abana be n'umugore we n'abakazana be, ngo aticwa n'amazi y'umwuzure. Mu matungo no mu nyamaswa zitazira, no mu zizira, no mu nyoni n'ibisiga, no mu bikururuka hasi byose, bibiri birinjira bisanga Nowa mu nkuge, ikigabo n'ikigore, uko Imana yamutegetse. Umurongo wa 10, maze iyo minsi 7 ishize, amazi y'umwuzure yasandara mu isi mu mwaka wa 600 w'ubukure bwa Nowa. Mu kwezi kwa 2 ku munsi wako wa 17, amasoko y'ikuzimu yose arazibuka, imigomoro yo mu ijuru yose iragomorogwa, imvura imara iminsi 40 igwa mu isi ku manywa na nijoro. Imvura imara iminsi 40 igwa mu isi ku manywa na nijoro. Umurongo wa 13, kuri uwo munsi Nowa yinjirana muri ya nkuge na Shemu na Hamu na Yafeti abana be n'umugore we n'abakazana be uko ari 3, binjiranamo n'inyamaswa zose nk'uko amoko yazo ari, n'amatungo yose nk'uko amoko yayo ari ibikururuka hasi byose nk'uko amoko yabyo ari, n'ibisiga byose nk'uko amoko yabyo ari n'inyoni zose n'ibifite amababa byose, birinjira bisanga Nowa mu nkuge, bibiri mu bifite umubiri byose biri mu mwuka w'ubugingo. Ibyinjiye byari ikigabo n'ikigore byose mu bifite umubiri byose, uko Imana yamutegetse. Uwiteka amukingiraniramo. Umurongo wa 16 turavuga ngo ibyinjiye byari ikigabo n'ikigore byo mu bifite umubiri byose, uko Imana yamutegetse, Uwiteka amukingiraniramo. Ntabwo Nowa ari we wakinze urugi, ahubwo Imana imaze kubona ibyo yamubwiye byose bimaze kwinjira, Uwiteka niwe wakinze urugi, akingiraniramo Nowa n'ibyo baba bari kumwe byose. 17,
umwuzure umara mu isi iminsi 40, amazi aragwira aterura ya nkuge ishigwa hejuru y'isi. Amazi arakwira cyane, arushaho kugwira cyane mu isi, ya nkuge ireremba mu mazi. Amazi arushaho gukwira cyane mu isi, imisozi miremire yose yo mu isi y'ijuru ryose irarengerwa. Amazi agera mu kirere hejuru nka mikono 15, imisozi irarengerwa. Ibifite umubiri byose byigenza ku isi birapfa, uhereye ku nyoni n'ibisiga n'amatungo n'inyamaswa n'ibikururuka hasi byose n'abantu bose. Umurongo kangusubiremo 21. Ibifite umubiri byose byigenza ku isi birapfa, uhereye ku nyoni n'ibisiga n'amatungo n'inyamaswa n'ibikururuka hasi byose n'abantu bose. Ibifite umwuka w'ubugingo mu mazuru byose, ibiri ku butaka byose birapfa. Ibifite ubugingo byose biri ku butaka birarimbuka, uhereye ku bantu n'amatungo n'ibikururuka n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere bitsembwa mu isi. Nowa wenyine arokokana n'ibyo ari kumwe nawe nabyo muri ya nkuge. Amazi amara iminsi 150 agikwiriye cyane mu isi. Nguko uko Imana yarimbuje abantu bo mu gihe cya Nowa. Umwuzure bamaze kugwira bahindutse babi cyane, bonona ingeso zabo, ubusambanyi, ubugome, urugomo, kwicana, kwibana, mbese bakoraga ibyaha bihandagaje ku mugaragaro. Imana ibona yuko ngo kwifuza kwabo ari ukwiteka ryose, nta garuriro bafite, nta kwihana kuri muri bo bafite. Imana itekereza kubarimbura kandi iranabisohoza. Ariko tubonye yuko habonetse umugabo umwe w'umukiranutsi, Nowa, ndetse n'umuryango we. Imana ntago yemeye ko umukiranutsi wayo arimbuka, ntago yemeye ko umukiranutsi wayo arimburanwa n'abanyabyaha. No muri iki gihe, igihe turimo kiragereranywa n'igihe cya Nowa. Ni ukuri iyo urebye ibyahanuwe byose bizagaragaza igihe cy'imperuka, bizagaragaza igihe cyo kugaruka kwa Kristo. Muzabisome muri Matayo igice cya 24 cyose, kigaragaza ibimenyetso bizaranga kugaruka kwa Yesu, bizaranga igihe cy'imperuka. Ibyo byose byaragaragaye. Ubugome bwaragwiriye, urukundo rwarakonje, abantu banze ababo, mbese habayeho ibyaha byinshi cyane. Yesu ari hafi kugaruka. Ese nawe uri mu ruhe ruhande? Uzamera nk'abo mu gihe cya Nowa? Ese Yesu naza kujyana ubwoko bwe uzaboneka muri uwo mubare? Ni ukuri nifuje ko dusangira amagambo kugira ngo natwe dutekereze ku iherezo ryacu. Iherezo ry'igihe riri bugufi, ni ukuri riri bugufi kandi riratwegereye cyane. Ibyahanuwe byose byarasohoye. Muri Matayo hatubwira uburyo ki igihe cyo kizabanziriza kugaruka kwa Yesu abantu bazabikunda, birarira, batumvira ababo, ubugome buzagwira, ndetse ngo hazabaho intambara hirya no hino, ndetse n'ibishitsi by'intambara, ibyorezo biziyongera. Ibyo byose byarasohoye, nta gisigaye. Ni ukuri Yesu ari hafi kugaruka. Ndakurarikira nawe nirarikira kugira ngo tegurire ubuzima bwacu kuzabona ubugingo buhoraho. Twitegure kugaruka kwa Yesu Kristo, twe kuzarimbukana n'abanyabyaha, twe kuzaba mu mubare w'abanyabyaha, ahubwo dutangire kwiboneza ubu kugira ngo Yesu Kristo nagaruka tuzajyane mu bwami bwo mu ijuru. Icyo nsaba nanjye ngusabira ni ukugira ngo twitegure, kuko Yesu ari bugufi cyane. Imana idushoboze kandi tuhe kwihana icyaha n'igisa nacyo cyose, twirinde ikibi n'igisa nacyo cyose, ahubwo tugendere mu nzira yo gukiranuka. Muri Mika igice cya 6:8 niho handitse ngo, yewe mwana w'umuntu we, yakweretse icyiza icyo ari cyo. Icyo Uwiteka gushakaho ni iki? Ni ugukora ibyo gukiranuka no kugendana n'Imana yawicisha bugufi, ndetse no gukunda kubabarira. Ni ukuri reka ayo magambo asohoreye mu mitima yacu kandi dukora ibyo gukiranuka. Dukora ibyo gukiranuka ntago tuzakora ibyaha. Nitunabikora tuzihana, kuko Yesu arahari ngo adusabire imbabazi, kandi n'Imana nayo yiteguye kutubabarira. Imana itugire neza, Imana idufashe
kandi iduhe kuzaboneka mu mubare w'abazataha ijuru. Nibyo mbasabiye, nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Mana nziza, turagushimye cyane, turaguhimbaje kuko waduhaye umuburo utuburira kugaruka kwawe. Turakwingize ngo uduhe kwitegura umunsi wawe, twe kuzaboneka mu mubare w'abazarimbuka, ahubwo tuzaboneke mu mubare w'abazataha ijuru, mu mubare w'abazatura ku isi nshya, isi itazabamo ibyago, itazabamo urupfu, itazabamo umubabaro, ahubwo isi izaba yahindutse paradizo. Turakwingize ngo ubidushoboze kandi uduhe imbaraga. Umwana wawe wese ugambirira kwihana umushoboze, kandi umurinde gusubira ku cyaha n'igisa nacyo cyose. Nibyo nsabye nizera mu izina rya Yesu. Amen.